Banyarwandakazi muraho Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi rero mu by'ibyo tugiye kuvuga kuri Karasira, tumeze tumutabarize kandi dusabe leta y'u Rwanda bari kure Karasira aho ari. Mu bindi tugiye kongera tuvuga kuri Joseph, bavuga ko amagambo Mabaraka yagiye akwirakwiza hirya no hino avuga ko ashobora kuba afunzwe. Turasaba kugira ngo Mubaraka afatwe na leta y'u Rwanda kuko n'ibitabo ibyo baraba ari abafatanya cyaha. Turasaba RIB twagejejeho ikirego itubwira ko iri kubikurikirana cyane ko twayohereje amajwi ya Mubaraka ari Joseph yasize avuga ari kumutera ubwoba. Mu bindi tugiye kuvuga kandi tugiye kuvuga uburyo abana b'u Rwanda bakorerwa iyozabwonko. Ndabaha umwe mu buhamya bwanjye bw'ukuntu nize mu gihugu cy'u Rwanda, kuko twigishijwe, kuko twabonaga ibintu. Mu by'ukuri biragoye kuba umwana uri mu Rwanda, mu gihugu cy'u Rwanda, yakubwira ko adakunda Kagame, kubera ko akura yigishwa avuga ko uwahagaritse jenoside yakorewe Abatutsi, umugabo umwe ushoboye ari Kagame. Ibyo nibyo twize, nibyo twabwirwaga. Impamvu nzanye icyo kiganiro nuko uyu munsi none bavuga ko ari umunsi w'ubwigenge, nkambona no gushishikariza abanyarwanda n'abanyarwandakazi cyane urubyiruko mu gihugu cy'u Rwanda ngo mujye kuri channel y'Isi n'Ijuru TV. Hariho umugabo nkunda cyane umupadiri ukunda kuvuga amateka, kandi kuko yavuga amateka wumva yazi neza mu buryo bw'ubumenyi. Byafasha abanyarwanda n'abanyarwandakazi bari mu gihugu cy'u Rwanda kumenya amateka yabo, cyane ko iwacu mu Rwanda ntayo twiga, ahubwo badukorera iyozabwonko. Mu by'ukuri mbere yuko dutangira, reka tubanze twumve indirimbo ya Karasira yaturirimbiye avuga ati mu gihugu cya Gondwana abantu barababaye. Bakenya baryohewe muri Gondwana, abatawuje n'agatsiko, abo baba bakoresha kirirembo. Muri Gondwana amateka ashyirwaho n'abatsindishije umuheto. Gondwana ntabwo usanzwe Gondwana Gondwana ni ubudasa gusa. Amateka ashyirwaho n'abatsindishije umuheto. Uko niko kuri mu gihugu cy'u Rwanda. Hari ibintu bibiri kandi banigisha mu mateka y'u Rwanda. Bavuga ko hari jenoside yakorewe Abatutsi, hakaba hari n'abayikoze. Ni ukuvuga ngo hari ba ruharwa, hakaba n'abayikoze n'abayikorewe, hakaba n'abayihagaritse. Hanyuma y'ayo magambo nta kindi umunyarwanda yemerewe kuvuga, nta kindi yemerewe gutekereza. Ni ukuvuga ngo ugerageza gukoresha ubwonko bwawe ukiyumvisha ibyo ngibyo. Mbere yuko rero tuvuga kuri ayo mateka y'uburyo twize n'uburyo twatojwe mu gihugu cy'u Rwanda, reka mbanze mvuge kuri Karasira. Munyarwandakazi, wowe uri hano muri YouTube, wirirwa utuka umuntu wari wese ugerageje gutera intambwe kugira ngo atange ibitekerezo bye. Wowe uri aho ngaho warahisemo kwimira ubwonko bwawe mu gifu no gukora no kurengera inyungu zawe. Nubwo mwirwa bamwe baseka Bamporiki bavuga ko Bamporiki akorera igifu cye, mwebwe murenze Bamporiki, ko Bamporiki aragikora ariko akanahimba. Mwebwe muri aha muri za komanteri murebera kugira ngo jiste ngo imiryango yanyu ikundibeho, ngo musubire mu Rwanda, ngo cyangwa kugira ngo ikibanza mwubatse cyangwa inzu muri kubaka muri Kigali be kubitwara. Nimwe nkozi z'ibibi, nimwe banyenda, nimwe mugambanira igihugu cy'u Rwanda, kubera ko tugeze ahangaha kubera mwebwe murebera. Tugeze ahangaha kubera mwebwe mutiza umurindi bano bicanyi. Karasira Aimable yaratse ibyo byose ashyira imbere ukuri. Biratangaje kuba benshi muri mwebwe hano hasi mukomeje kuba mwihishe, ariko igifashishikaje imbere ari ugutukana. Abandi bigize abanyabwenge ngo bamenye ngo bari kuneka bataneka. Urinda kumenya uneka n'utaneka ubundi wakoze iki? Ukora iki kigaragara gifata umuntu yakwibukiraho cyangwa kuvuga? Ese undi turakuzi ku buryo utangira gushinja abantu? Kwiyamye abanyarwanda bikunda babanyenda ariko bafite ubugome, kandi bavuga ngo bahirye bashaka guhindura. Turabiyamye, turabihanangije. Niba aribyo mushaka guhindura kandi mushyigikiye abanyarwanda bari guharanira impinduka, nimupfa aho ngaho muri ubwo mwobo murimo, muze mushyigikira abanyarwanda, mufashe Karasira, mumutabarize, mumube hafi. Niba ngombwa abanyarwanda bajye mu myigaragambyo i Kigali, ko turambiye kano gasuzo. Ndasaba rero leta y'u Rwanda
mwe muyoboye mwemeye kwica abanyarwanda n'abanyarwanda kubw'inyungu zanyu n'abo mwabyaye muri kure Karasira bibasubiriremo kubw'inyungu zanyu n'abo mwabyaye murekure Karasira mbibasubiremo gatatu kubw'inyungu zanyu n'abo mwabyaye murekure Karasira murekure Karasira asanga umuryango we mureke kumujyana mu manza zidashobotse muri kumwemeza ibyaha amakuru turi guhabwa niba mutaramwishe ubwo tuzabibara uko tubibonye ushobora kuba mwaramwishe umunsi no muka muri kusasa imigeri sa tugiye ko mwamukoreye icarubozo muri kumwundura ariko iyo tubusaba nkora amaraso mutakigira umutima ariko namwe mutorohewe nta muntu muri FPR uzigera nkanga mbwira ko abayeho neza murarushye kurusha sitani mubayeho nabi muraramusimbagurika ntimuryama ngo musinzire namwe ubwanyu murahiga nubwo mwiciye muri iyo myanya ariko mumeze nk'ibikoresho by'ibikoropesho nta muntu muri FPR uzanyira turazira soko hari umwe mu bana b'abanyarwanda bari bo muri FPR uzatanga ikiganiro gusa tuzamuhindurira amajwi ayo ni amagambo mwe mbabwiye kuko nababwiye ko na bamwe mu bana banyu nabo barushye ingoyi mubiriza aho baraza ubutegetsi murimo bataryoherewe batabona mwiryishimo bwo n'ubutegetsi ki amafaranga mubona mutashobora gusangiramo udashobora gutuma inshuti yawe muraramutekereza muri mubeshyere uretse aratekereza ibyo ari bwitware ku wundi uwari bubeshye n'uwari bubeshye ako kazi mukora karutwa n'uburetwa kurenza gikoni twari mu kazi murekure rero Karasira nizere ko niba mukunda ubuzima bwanyu muri kure Karasira niba mukunda ubuzima bwanyu muri kure Karasira kiri kuva kuri Karasira reka tujye kuri Joseph yashimuswe na Mubaraka yahamagaye Joseph kuri telefone aramubwira ngo nazi amuha amafaranga amwishyure amuhe computer ye amuhamagara kibuno mamaguru mungu afata moto amuga ati fata moto vuba ndi kwihuta ngo nkuha amafaranga yawe mwana w'umuhungu nta bucakura yarazi ntabwo yarazi ko byamubaho afata moto aragenda avuraho bari bavuganye agezeyo Mubaraka ntiyaje haje abandi bagabo babiri bararitse moto iragenda baze kugenda haza abandi basore babiri bambaye civil baramubwira ngo nibakomeze baragenda mwinjiza mu modoka Mubaraka kuri historique yanyu umuntu uhamagaye umwana witwa Joseph ni Mubaraka Edouard niwe wanyu wamuhamagaye kuri telefone ayo ni amakuru yizewe twadusaba ko RIB twagejeho ikirego cya Joseph n'amajwi afatika ko bagomba gufata Mubaraka akavuga aho yashyize Joseph n'abari yabicanyi be turizera neza ko abo bantu bumva bitabaye ibyo uzamura afatanya cyaha tukiri kuri ibyo rero bana b'u Rwanda muri no minsi yose maze mu banyarwanda ndeba hari abactiviste benshi hari abangura n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu hari abashaka ngo impindura amatwara ngo ndivuga abuhanzi kuko nibo bagerageza kuvuga benshi muri bo n'urubyiruko ndavuga ku rubyiruko rudaheruka mu Rwanda batabaye mu Rwanda nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi abandi muri bo narebye nabonye ari babana bamwe bafite base bari mu buyobozi bamwe bafite base bafunzwe bavuga ko bakoze jenoside yakorewe Abatutsi ni ingero nyinshi zitandukanye ariko abenshi nasanze bataheruka mu Rwanda batarize mu Rwanda batarahakuriye ariko abandi benshi none muri abo ngabo bafite bya bikomere bya jenoside yakorewe Abatutsi bafite base bafunzwe bafite banyira barengana bafite base bo mu by'ukuri bafite ibibazo by'imanza noneho hari igihe nibaza niba rimwe na rimwe bitewe n'uburyo nagenganira n'abamwe nibaza niba politike bakora ari politike y'ibikomere cyangwa se ari politike yo gushaka ubutabera ku banyarwanda bose icyo kibazo ndakibaza bitewe n'ibyo nagiye mbona n'ibyo nagiye nsubizwa ku bantu bamwe na bamwe bana rero muri hanze mushaka impinduramatwara benshi mu bakurikirana ibiganiro byacu ni abanyarwanda bahunze muri 1994
ntibasubira mu Rwanda, abandi ni abavuye mu Rwanda mu 2000, abenshi usanga ari abanyarwanda ariko mu Rwanda kera batigeze baba mu Rwanda rwa nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, wenda ngo bigeyo bakurireyo babeyo bagire inshuti bagire umubano w'abantu nk'abo, kuko abenshi mu activiste bagaragara ku mbuga nkoranyambaga usanga ari babana b'abanyarwanda ariko badaheruka mu Rwanda, ku buryo u Rwanda batarumetiriza amateka ya mbere y'amaserire n'amaperefegitura ibintu nk'ibyo, cyangwa se badafite wenda n'inshuti z'abanyarwanda baturutse mu bihugu byo hanze nka biriya Uganda, za Burundi, ibintu nk'ibyo kubera ko batigeze babana nabo. Uyu munsi rero ngiye kubabwira uburyo iyozwa bwonko mu gihugu cy'u Rwanda rikora, uburyo twize ngewe uburyo twize dukorerwa tukiriyo, njye ndi mu Rwanda ndiyo, ntabwo nabiki nakundaga Kagame pe, nuvuga ngo ugera ku rwego bitewe n'ibyo bigishwa n'ibyo wumva buri munsi n'indirimbo bakubwira n'ibyo muririmba, ugera ku rwego mu bwonko bwawe nta kindi kintu kibaho usibye Kagame. Buriya umuntu kambanze mba urugero rw'umuntu, buri umwana umufasha ukamushyira nk'ahantu hafunze ku buryo nta kindi kintu amenya, buriya umuntu yaba igisimba, burya navuga ngo umuntu ni nk'inyamaswa. Umwana avutse ukamufungirana ahantu ukamwigisha kurya inyama, kurya abantu, n'ibyo yakura akunda, n'ibyo yakuriramo yakura ameze nk'igisimba. Natwe mu gihugu cy'u Rwanda baragiye bagira gutyo baradufungirana, bamaze kudufungirana batwigisha amateka amwe, batubwira ibintu bimwe. Mu Rwanda nta mateka ahari, mpamvu umunsi cyo kiganiro ko ari umunsi ngo w'ubwigenge. Mu by'ukuri amateka y'u Rwanda ntayo tuzi, umuntu wize mu Rwanda nta mateka azi, ntayazi kuko ntayo yigishwa. Ikindi kandi umuntu wize mu Rwanda murabizi ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi abana benshi babaye imfubyi, hari imfubyi nyinshi, hari ibikomere byinshi, hari amateka menshi atandukanye, cyane ko ababyeyi benshi barimo bafungwa, abandi wenda bariciwe bakiri mu gahinda k'ababiciye, ugasanga mu by'ukuri imiryango nayo ubwayo yaratatanye. Ariko noneho no kuba hari jenoside yakozwe, jenoside yagize gutya mu gihugu cy'u Rwanda ifatwa nk'ikintu kidasanzwe, ku buryo mvuga mu Rwanda umwana w'urubyiruko mu Rwanda azi ibintu bibiri: azi jenoside yakorewe abatutsi, azi abayihagaritse, azi abayikoze. Bivuze abakoze jenoside yakorewe abatutsi dutekereza abahutu, abayikorewe ni abatutsi, abayihagaritse ni Kagame na Kabarebe. Ubwo nuvuga ngo ni Kagame. Mu gihugu cy'u Rwanda nta wundi muntu uba usibye Kagame. Mu bintu byose twigaga muri animation twakoraga, ibintu byose ni ndi umuntu ubizi neza, kuko ngewe ahantu mu bigo byinshi nizemo, murabizi kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu nize mu bigo byinshi, birengeje n'amashuri nize muri segonderi mpuzeke, kandi naho nabaga duwayene ahantu hose nize. Ahantu ntabaye duwayene mu wa mbere, ariko mu wa mbere nabwo narahageze rwose ndamenyekana. Ndibuka ko rwose nari abagestionnaire abo twiganye babizi, nize mu wa mbere, nari inzwi, nari inkunzwe, abanimatrice, animateri, duwaye, gestionnaire, cyane ko gestionnaire we rwose ntabwo nashobora kujya kurya atazi ibyo ndi buri kintu. Uvuga ngo nawe ni wa mwana rwose ufite mbega witaweho mu buryo butandukanye bw'abandi, kubera ko nyine gestionnaire wacu yarankundaga. Ndamusuhuje, kandi uwo mugestionnaire yari umuntu waturutse Uganda, n'umwana mwiza. Ndamusuhuje, niba nyumva urabizi ndagukunda nshuti yanjye, urabizi ndagukunda, ariko amateka ni umwana aturutse Uganda, ariko rwose yanyitagaho akamba hafi, n'abandi. Nari by'iplase nano mvuye mu wa mbere, nagiye ku kindi kigo nagiye nkihagera nahise mbasuzwane, nari inzwi. Ahantu hose rwose nize nari inzwi, nta muntu utarunze. Ahandi ubwo nagiye ubundi mba gestionnaire, mba duwaye, ahantu hose ubundi nize nabaye duwaye, ibigo byinshi nizemo nabaye duwaye. Nari umuyobozi, ahantu hose nigaga nari inzwi, nagendanaga n'abantu bose, nagendanaga n'abantu mubona wenda abanyeshuri bize mu gihugu cy'u Rwanda barabizi, babandi muba mubona bari basobanutse, bari class. Nabaga ndi muri abo bantu bari class, nkaba no mu bandi bantu ubona baciriritse, nabanaga n'abantu bose, numvaga nisanishaga n'abantu bose. Abambonaga babonaga nanjye ndi class. Mu buzima natuwe simbizi, ntabwo ngiye kwitaka, ariko ndashaka kubabwira ko ahantu hose nigaga, ahantu hose nageraga, nahitaga mbaduwaye. Nize ku bigo byinshi bitandukanye, ubwo nuko byagiye.
buryo na bino bintu by'ingando byabayeho rwose nabaye umukuru w'ingando ubwo abo twiganye barabizi aho nigaga hose aho nageraga hose narayoboraga kandi noneho nkagirirwa icyizere n'abantu bose nagiye ngirirwa icyizere n'abantu bose mu nzego zitandukanye hari n'igihe nageze mu gihe ntanga amahugurwa kandi nari nkiri muto cyane nkajya ntanga amahugurwa nkahembwa nk'ibihumbi 5 ku munsi mu by'ukuri ayo ni amateka yanjye nagiye mbamo nkiri mutoya ariko nari nkunzwe nagiye ngira igikundiro nkagira amahirwe cyane ko aho nageraga rwose nabaga umuyobozi byo si ukubiyemeraho ubwo abo twiganye barabizi kandi baranzi nuko mba ntashaka no kugira ngo mbanome ariko hari abantu bari no mu Rwanda bazwi mu buryo buzwi tuzi ntashaka kuvuga sasa rero nkangira wari nka duwayene cyangwa geraga nkiyamamariza ibikorwa bimwe na bimwe by'urubyiruko by'iki byose akenshi yego nabaga duwayene akenshi n'abayobozi babaga babishatse ko nyobora ati wayobora bo sigaye hari rimwe n'imwe nkanabyanga kubera ko nakunda kwikorera ibikosa nkumva nanjye nshaka kwikorera ibifuti kuko urabizi uri umuhungu uri duwayene mu kigo ubuzwi kugira ngo ukore ibikosa babigoye ariko ntabwo byatumaga ntabikora nabikoraga ariko nyine nkabikora mfite n'aya tips zo kuba duwayene kandi ngomba kuba example gusa byagiye birangira neza nagiye mva urugero ku banyeshuri ko mbyizera ariko bo so icyo rero nshatse kuvuga ni uko muri ubwo buzima bwacu bwo ku ishuri nta mateka twize ibintu bimwe na bimwe batubwira ko ari jenoside yakozwe twava kuri jenoside bakatubwira ko hari abayikoze ni abahutu abayihagaritse ni Kagame hanyuma y'ayo magambo nta yindi histoire ibaho noneho yo uno munsi wo kwibohora wabaga urumva ni ku itariki 4 hari indirimbo twaririmbaga hari indirimbo twarabyinaga rwose tuti twaribohoye tukabyina tukidagadura tuti twaribohoye Kagame wacu umuyobozi wacu nibyo nyine byari bituri mutwe sibyo nibyo byari bituri mu mutwe kuko nta kindi kintu twigishwaga cyangwa ngo tukimenye Kagame yakoze gikomeye mu Rwanda bakoze ni ukuvuga ko noneho jenoside ibaye rero nari maze kuvuga ko imiryango yaragiye none ababyeyi basigaye wenda bari mu miryango cyangwa bakuze bari bafite ubwoba ntawe ufite uburenganzira bwo gusobanurira abana amateka wenda ngo abwira ati wenda jenoside yarabaye abayikoze n'aba ariko byagenda mu by'ukuri ababyeyi nabo baga bafite ubwoba bwo kuvuga ibyo bazi ababyeyi baga bafite ubwoba bwo kuvuga ibyo bazi ku mateka y'u Rwanda wabwira abanyarwanda niyo wenda baga bariciwe nigero rwose yabaga wenda afite ibibazo yariciwe na runaka ariko akaba atabivuga mwarabyumvishe Karasira bivuze mu 2019 mbere ya 2019 ntabwo yavugaga yari afite agahinda gakabije ariko adashobora kuvuga uburyo yiciwe na FPR n'abanyarwanda bari mu Rwanda bazi andi mateka y'igihugu cy'u Rwanda wenda basobanukiwe cyangwa basobanukiwe ntacyo babwira urubyiruko ntacyo babwira abana babo kuko bafite ubwoba ko bivuga umwana wabo wenda akagenda akajya ahantu runaka barahita baza bamufata avuga ati ufite ingengabitekerezo ya jenoside none ababyeyi bagahitamo kwicecekera kutavuga kugira ngo bataza kubagerekaho ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa se ko bayikoze unuvanga umuntu mukuru w'igihugu cy'u Rwanda turi mu Rwanda abari bafite ababyeyi hafi ya bose barabafunze icyo rwose ndakibuka nibuka ko abantu benshi bari batuye hafi y'ahantu twadutuye muri Gacaca bagiye bajya najyaga numva ngo umuntu runaka agiye Kampala ngo umuntu runaka agiye Kampala cyangwa abandi ari nk'umunyarwanda ari mu gihugu cy'u Rwanda ufite ubutunzi bakavuga ko wakoze jenoside ugomba kwishyura cyangwa bakaza bagafata abantu bakababwira ngo bashinje abandi bakababwira ati mushinje abandi ngewe nzi rwose nk'abana niganye nabo bagiye gushinja muri Arusha ibyo bintu ubu nibwo mbyibuka urumva icyo gihe twari abana ntabwo twabitekerezaga gutya ntabwo twumvaga uburemere bw'ibiri gukorwa bijye mwumva ibintu bikorerwa mu gihugu cy'u Rwanda nk'uwo mwana w'umukobwa n'abakobwa babiri bababwiraga ko bagomba kujya gushinja umuntu muri Arusha bamwereka ifoto bavuga ko yabakoreye viole urumva ko baraye bareba ifoto bayirirwamo umwana araza arabimbwira nta kindi twabitekerezaga nyine nuko nyine burya umwana
hari imyaka umuntu aba arimo nta kindi kintu aba atekereza usibye gutekereza kurya kuko urumva ngewe icyo gihe umwana w'umukobwa byumva twigaga segonderi iyo myaka twitekerezaga amandazi kujya kwiba amandazi kuko cyane cyane ko nta nigaga habaga hafungiranye ari mu bakobwa gusa mu kibikira dutekereza uburyo turi bujye gukora mission twabwitaga mission yo kujya kwiba amandazi yo kureba uburyo twibwira irindazi murabizi mabiki uburyo bakanira uburyo ikindi kintu cyose yakubwira ntacyo iyo imyaka umuntu aba arimo ntabwo ari imyaka yo gusesengura cyangwa ngo ibintu by'agaciro urumva n'uwo mwana we yaza kumenya ko ari ibintu bibi ntabwo ari kuza kumbwira ngo bamubwiye ngo ajye gushinja ngo abantu muri Arusha ngo bagiye nta n'ibyo nabaga nzi nta ibyo muri Arusha ntabyo nabaga nzi kunaba mbabeshye uburyo umenya ibintu kuko bibamo cyangwa se wenda ufite abantu bari aho hafi wenda bari muri ibyo bintu by'ibibazo mu by'ukuri ntabwo nari mbizi ngayo nguko rero turakuze dukura tutabwirwa amateka dukura tubwirwa ko hari jenoside yakozwe mu mashuri ni ibyo ngibyo bako mu mashuri bageze muri 1994 bavuga ko Habyarimana yari mubi Habyarimana yari wicanyi yatandukanyije abanyarwanda bingishije ingengabitekerezo ya jenoside bakayikwirakwiza mu bantu noneho abantu bakica abandi nivuga ngo bageze kuri Habyarimana bakubita batababarira nivuga ngo Habyarimana azwiho mu rubyiruko gukora jenoside azwiho kwigisha ingengabitekerezo nta kindi kintu Habyarimana azwi Habyarimana ntabwo azwiho kubaka umuhanda wa Ruhengeri Gisenyi Habyarimana ntabwo azwi kubaka ishuri ryahagana Habyarimana ntabwo azwiho kubaka ibitaro bya Rwa Faisal no Habyarimana ikintu azwiho ni jenoside kuba yarayiteguye bakayikira mu bikorwa ibindi bintu byose byari mu Rwanda ibyabagaho byabayeho ariko kagamaje ngibyo ibintu babwira urubyiruko natwe tugenda tukabyumva tukabyemera kuko nta zindi challenge twari dufite n'icyo gihe umva twebwe iki twigaga muri segonderi nta na YouTube zabagaho nta handi hantu twashobora gukura amakuru cyane ko nk'uko nababwira urungano rwinshi rwacu ni abana b'imfubyi batagira ababyeyi badafite abantu ku ruhande n'ababafite nabo batinyaga kuvuga amateka y'u Rwanda turagenda ubwonko barabwoza turagenda dukora rwitwa rubozo indirimbo twarazibyinnye nanjye ndazanima urumva nari kuwayene nari ubuyobozi njyana hose niganabwira ko nabaga ndi umuyobozi nari amahugurwa mujya mwumva bavuga y'intore narayakoze tuvuga ati none niganya ishaka ibisubizo none niganya ishaka twarayakoze amahugurwa cyane ko nari n'umuyobozi wabo nta nubwo nibuka igrade nari mfite kuko bagiye badushyira mu rwego rwa gisirikare uvuga ngo haba hari bikoyi hari utugurupe 15 abantu 10 equipe y'abantu 15 hava 15 gaba hari umuntu ubahagarariye 15 havamo akajyamo abantu 30 muri iyo groupe 30 ko hakaba hari umuntu uhagarariye abantu 30 hakaba hari umuntu uhagarariye noneho bose ko abantu 30 mu by'ukuri mu bantu 30 habaga harimo nk'abantu abayobozi batatu ubwo muri abo bantu haba hari ushinzwe gutanga amakuru ushinzwe gutanga amakuru ubwo ni maniko nyine murabyumva sibyo se ubwo mu gitondo twarabyukaga noneho haba hari amagurupe menshi atandukanye bikoyi je ne sais pas quoi ntabwo nafashe biko menya ariyo nari ndimo none ukazamuka ukagera ku rwego rwo hejuru ubwo mu gitondo twabyukaga dukora ikoze twirukanka dukora umucaka twava muri mucaka tuba dukora gisirikare murabyumva tuba dukora gisirikare twava muri mucaka tukaza tukoga twamara koga sindi kubyo twakoraga tukaza tujya dutangira gutanga amakuru umunota ku munota isaha ku isaha ngatangira gutanga amakuru mukayazamura mukayageza ku nzego zibishinzwe ni babandi baba bari hejuru yanyu nyine ubwo amakuru ahera mu bantu 15 bagaha amakuru umuyobozi wabo nawe agaha undi n'agaha undi none amakuru akarangira mwese muri kuyakira ku nzego zo hejuru nuvuga ngo system ya FPR yayubatse no mu rubyiruko bino mujya mwumva ngo mu midugudu hose ni ibintu bubatse ahantu hose ariko mu by'ukuri twebwe icyo gihe twabaga twishimye turirimba Kagame wacu undi bikabingira yaje kuturirimbisha Kagame wacu turarimbya turawuceka kabisa twarawucetse niko byari bimeze nta bindi bitekerezo twari dufite ngiye kubwanjye nta bindi bitekerezo nari mfite bose kuvuga ngo hari akarengane kabayeho ngo hari abantu bafunzwe ngo ibyo ntabyo nari nzi ntabwo mbabeshye ntabyo nigeze ntekereza noneho ubwo ngubwo mu by'ukuri mu kwibera muri ubwo buzima bumeze gutyo bufungiranye urubyiruko rukagenda rugapapana abanyarwanda bakagenda bagapapana ku buryo umuntu we bigera igihe akibagirwa n'amateka
umuntu aba mu gihugu cy'u Rwanda akagenda akibagirwa amateka iyo uzwa bwonko mu gihugu cy'u Rwanda abana b'u Rwanda bino mubona rimwe na rimwe urubyiruko rwandika hasi ngo kwangisha ngo u Rwanda igihugu ngo kwanga ngo igihugu cy'u Rwanda ano magambo niyo twabwirwa ngo abanzi b'igihugu ngo badakunda u Rwanda ukibaza ukuntu Rwanda adakunda u Rwanda bikakuyobora n'iryo jambo nyiri mu Rwanda ntabwo naritekerezaga numvaga nyine ko hari abanzi b'igihugu hari abanzi b'igihugu hari abantu badakunda u Rwanda jeje nta n'ubwo iryo jambo riteza kuko twebwe icyo gihe nko muri iyo myaka yacu radiyo numvaga y'ibintu bimeze gutyo by'abantu bari hanze wenda ngo numve n'iyo FRL cyangwa niba FRL itari yakabaho n'iki byose ntabyo numvaga ibya FDLR ntabyo numvaga FDLR menya ririho cyangwa se ntabyo nari urumva twe tubere mu myaka yacu tugakora tuzi ibyo ngibyo amakuru nayo ngayo dufite ibyo tuzi n'ibyo dufite nta yandi makuru aba mukagenda mukabyenjoyinga mukagenda mukabibyina ewana ababyeyi bwo nta kintu bavuga abafunzwe nabo abana bafite basi bafunzwe bari muri za gereza bafite ipfunwe bango umuntu ufite nyina ufunze cyangwa se ufunze afite ipfunwe mu gihugu cy'u Rwanda nta kintu avuga urumva ko rero bigoye kubera ko iyo uri umwana ufite se ufungiwe jenoside abana b'u Rwanda biba bigoye cyangwa bavuga ati nyoko yakoze jenoside yakorewe abatutsi ni ipfunwe rikomeye kuko icyo kintu mu mashuri hose ahantu hose nicyo bavuga ku buryo nawe ubwawe wirebye wumva ufite ipfunwe uvuga ngo se arafunzwe ngo uragemura nawe ubwawe hari n'abantu bataravuga ko bafite basabwa ko bakwita mu by'ukuri basa bariho n'abantu gukora rero jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda y'abantu biragenda bigatsindagiza abantu urubyiruko turagenda turapapana nta yandi mateka twari tuzi nta bindi bintu twese tubwirwa twanimaga ibyo ngibyo indirimbo turazibyina mbike mbashyiraho ko twabyinaga kera tukiriyo urubyiruko rugenda rukazibyina bakagenda bakumva ibyo kandi ngo bazibyina bambaye igisirikare kuri aho muzabibona ejo ndi kuri enye bivuga ngo itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi nta independence iri ubwigenge bwabaye kuri enye z'ukwa karindwi mbega bo nibo bagena igihe nibo bagena amateka nibo bagena umunsi ubwo ruriya rubyiruko rw'u Rwanda rimwe ntimukarurenga nta bindi bintu bumva nta bindi bintu bazi nta bindi bintu bigishijwe nta rwinyegamburiro rwo kureba noneho ikindi ubwoba iterabwoba nuvuga ngo nk'uko nababwiye mu Rwanda abo nibo bandika amateka n'andi mateka abaho amateka ya karasira ntabaho n'ubu uri umuntu wakoranye na FPR mwaratahukanye mukashwana nuvuga ngo nawe cyangwa kwicirwa nta burenganzira bwo kuvuga amateka aba mu Rwanda n'aya ngaya ibintu bivugwa bibi nuhagaritse jenoside yakorewe abatutsi ubwo ni Kagame wenyine undi abandi ni abiciwe ngo ni abatutsi hanyuma y'iryo jambo nta rindi ribaho abandi ni abahutu barishe ubwo nivuga ngo ayo magambo niyo aba mu gihugu cy'u Rwanda ibindi ntibibaho ibindi ntibivugwa nta yandi mateka abaho ku buryo kugira ngo urubyiruko ruzajye rugende rwisobanurire rwamenya rute ntawe kizi nta mateka ubu tuzi urubyiruko twarapapanye ubwo ruragenda ugakunda Kagame uravuga ati Kagame wacu yatukije kuri ibi ku buryo n'uyu muturage arenganye utamenya ko yarenganye kubera ko ubwo nivuga ngo ararenga ariko kuti Kagame wacu uvuga ngo mu gihugu cy'u Rwanda Kagame bakoze iyo zabwonko rigeze ku rwego rw'uko Kagame ni umuntu udasanzwe abandi bayobozi bose bakora amafuti abandi bayobozi bose baracumura abandi bayobozi bose ntibakora akazi keza bakora nabi ariko Kagame rwose nta kibakora ku buryo urubyiruko ruzi neza ko abayobozi bo hasi abayobozi bose ba minisitiri bica ibintu ariko Kagame we nta kintu ajyayo
ngibyo ibintu twigishijwe ngibyo ibintu twashyize mu bwonko ku buryo byari bigoye ko ushobora kwishyira nk'abayobozi bo hasi kuko tubari abayobozi ni babi bano bantu bararenganya abandi ukaba utatwisobanura yuko bituruka hejuru mu nzego zo hejuru bituruka ariko Kagame ubiyoboye ukaba rwose utabyitekereza ukishyiramo umuyobozi wo hasi urubyiruko rwinshi bano mubona bandika hasi bavuga ngo ni intore uvuga ijambo nta rindi jambo bashaka kumva ni ngo bo bari formate yuko mu Rwanda hari abanzi b'igihugu iyo uvuze ko udakunda Kagame iyo uvuze kuri Kagame uvuga ngo uri umwanzi w'igihugu uvuga ngo uri kwangisha abaturage igihugu cy'u Rwanda uvuga ngo igihugu ntugikunda uri umwanzi uri umugome ufite ingengabitekerezo jenoside n'ayo magambo abanyarwanda bigishijwe n'ayo magambo urubyiruko rwigishijwe ababyeyi batubyaye abakuru abakiriho ntibavuga bo babaye ibiduma jya ku ishuri umwarimu nta kindi kintu yavuga avuga ibyo ngibyo bamurepeta nawe bifite ubwoba ntawe ushobora kubwira histoire mpamvu ramubwira ngo urubyiruko rujye ku isi n'ijuru mwumve amateka ya Fortunatus ku buryo avuga amateka uriya mugabo ndamukunda n'umuhanga mwarimu nawe bifite ubwoba nawe ari kureba ku mibare areba ikirere areba isaha areba ibyo ari buvuge nta bindi bintu arenzaho aravuga uburyo jenoside yakozwe ari abahutu bayikoze abayirokoye ari Kagame bikarangiriraho abandi kugira ngo bo abafatanyije na Kagame ntibari abantu ntibigeze babaho ubwo rero indirimbo munagenda mukazikina mukaziceza ukagenda ukishyiramo Kagame ukamukunda nakundaga Kagame ku rwego rwose nanjye mvuga umuntu ngiriye nabi Kagame nanjye namugira nabi byaze hanze nibwo umuntu yambwira ati wowe Kagame ati niwe mubi Kagame niwe mubi ati uzamwanga ngiye nawe ntibaza ukuntu uzanga Kagame bikanya ati Kagame ati uzamwanga baravuga uko byagiye bica iyo ugeze hanze nibwo ufite witarura ukabura ibintu ukanabona ukumva ibintu utumva ni nkaho igihu kikuva ku mutwe ugatangira gutekereza ugatangira kugira ubwonko ukareba ukuntu ariko noneho abantu urubyiruko rwinshi ruza hanze rwabaye mu Rwanda cyangwa ruri mu Rwanda kandi n'abanyarwanda bose nkuko nababwiye nabwiye ko njye niganye n'abanyarwanda benshi batandukanye abaturutse hanze abaturutse Uganda bose nabanye nabo twabaye inshuti twaragenderanye twarakundanye twarasangiye abakobwa barankunze ababyeyi barantumiye byari rwose nta kibazo nagize muri komite z'abanyarwanda izo ari zose abasajya abasope abajepe abo bose nabanye nabo bose nasohokanye nabo bose twarandikiranye n'ubu turakundana n'ubu turagendana nta kibazo mfitanye nabo kandi bazi ko ndi umwana mwiza bazi ko nubwo ndi hano ku mbuga nkoranyambaga bazi ko ndi kwamagana akarengane abantu nabanye nabo muri ubwo bwoko bwose bazi ko nta mutima w'imfite akaba ariyo mpamvu rimwe rimwe babwira nti inshuti zanjye rimwe na rimwe zimpamagara nijoro zivovota nk'ubwo ngubwo hari umwana wabuze ambwira w'umuyobozi ushaka kuzatanga ikiganiro kuri channel yanjye tukamuhindurira amajwi kugira ngo ashyire se ku karubanda ariko abana b'urubyiruko tungana bararambiwe rega abana b'urubyiruko twiganye abana b'urubyiruko twagendanye bararambiwe abana b'urubyiruko b'inshuti zanjye bararambiwe kubona basi bararakungoye ababyeyi bakarara kungoye umuntu agafata mikoro si zone hose abana ya bakarara kungoye ukibaza ikintu umuntu abereho kuba umuyobozi kikakuyobera ukibaza ikintu abereho kugira ngo ategeke asimbagurika n'abana gusa mu by'ukuri murumva yamana hari igihe rwose bimbabaza byari birambabaza rwose mvuga se bino ni ibiki kweli mu by'ukuri rero umuntu ava mu Rwanda yari amaze guterwa ubwoba yari amaze kwigira ntibindeba baragenda gushyiramo ikintu cyo kwigira ntibindeba bagashishikariza urubyiruko kuba indaya musigaye mubibona kuba ikigoryi kuba ibigoryi byinshi musigaye mubona abantu bigize ibigoryi ku ngufu mbega gahunda y'u Rwanda iterambere ry'u Rwanda ni gahunda kwibera ibigoryi kwibera ibimara iterambere ry'u Rwanda vision 2050 nitwibera ibimara abagabo bigize ibigoryi ku ngufu bigize ibimara umuntu araza agaseka ubusa akarira kera umugabo ntiyarira umuntu abagabo barira abacuranzi bakarira amarira akaza abagore bakarira udukecuru twigize uturaya ku ngufu mbega ibintu by'u Rwanda byahinduye ibara nta sura nta kibuno nta mutwe nta maguru kubera ko ntabwo rero bigihari abantu barapfapfanye ikintu gishobora gutuma uryama ugasinzira ni ukuba ikigoryi bigize ngo uratekereza aho uruhukira ni muri gereza uvuga ngo muri gereza ubundi abantu bari muri gereza nk'ariya ba seti sendashon nk'ariya nk'abadi bo mushayidi bari ubundi muri gereza hari abantu b'inyangamugayo hari abantu b'intwari ufite gereza y'u Rwanda niho haba imfura abantu b'imfura abantu b'inyangamugayo naho abantu bari hanze y'u Rwanda baba ngo
mu gihugu cy'u Rwanda bavuga ngo baridegembye ni ingegera ni nabanzi nabagome nabagamba ngibyo ni ibigori kimbega kuba mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo urambe urame uko umuntu agenda akura ariko agenda amenya ubwenge agenda abona ko hari bitavugwa karushaho kuba ikigoryi umuntu yigira ikigoryi ku ngufu umuntu akirwaho indirimbo zivuyeho ujya gusenga iyo uvuye gusenga urazuva ko wakijijwe iyo uvuye gukizwa uraza ukavuga ko usigaye ukina filime iyo uvuye muri filime uvuga uburyo bakurongora iyo uvuye mu buryo bakurongora uraza ukavuga uburyo watandukanye n'umugabo wawe ukishyira hanze kera abanyarwanda bariyubahaga ubu ngubu bibera mu Rwanda ni divorce ni uburyo batandukanye ibyo bariye ibintu nk'ibyo ngibyo ubugoryi mbega icyerekezo cy'u Rwanda twibera ibigoryi twibera ibimara n'ibyo nta bindi umuntu utekereza abari gereza bari abajeyipoli mbega naho ngaho u Rwanda ruri kuko n'ibyo ngibyo bashyiramo abanyarwanda umunyarwanda ubigeze hanze urubyiruko ubu nababwiza ukuri ko ngenzi umuhungu ukomeye cyane mu gisirikare cy'Amerika twariganye cyane ko umuhungu ari waravuze unsobanuriraga imibare amahirwe rwose shapo muvandimwe urabizi ndagukunda yansobanuriraga imibare niwatumye rwose ntsinda exeta y'imibare na physique umubare kuri physique umwana w'umuhungu yararebaga kure ndabyibuka icyo gihe ngiye kera naramwishyuraga namuhaga ngahera nari bosi we niyemere ariko nari bosi wawe da imibare na physique rwose n'abinsobanuriraga natsinze imibare na physique kubera we umwana w'umuhungu yagize amanota meza cyane mu kizami cya exeta abona buruse ajya muri Amerika z'ubwenge n'umuhanga ariko nk'umwana w'umuhungu tugira se mwana wa mama ko uzi uburyo yapfuye so aherutse gupfa muri no minsi yapfuye baramugize imbwa ari n'umugabo wibashye ubwenge yambira Jesu yakoraga kwa Habyarimana kubitekereza ugenda upfunda imitwe n'ubwenge ufite n'ubushobozi ufite buri muri ko iyo bageze mu gisirikare cy'Amerika kenshi nta nubwo bakirwa ko ari abanyarwanda bahindura nationalite zabo bagahindura rimwe na rimwe bahindura impuza zabo ntabwo bivuga ndetse iyo ubizi ukaba ubazi tout simplement ariko ushobora kumubona ukagira ngo n'undi mu kindi gihugu kandi wenda ari umunyarwanda abana barize hanze aho abanyarwanda promotion yacu yarize abana benshi bagiriye hanze ariko benshi bafite ubwoba barihishe hano hasi barapfukamye ntibazi iyo biva niyo bigana abandi none bigize ntibindeba n'uvuga ngo igihugu cy'u Rwanda baraje bigira ntibindeba natwe twese kandi rwose n'uvuga u Rwanda rutandeba nta kintu bimbwiye nagerageje kugaruka mu rufu rwa Kristo mihigo ko kame umuntu ari umukristo nkunda abantu sinigeze ayo nguko iby'abanyarwanda urubyiruko ntirushaka kuba ntiruyenterese bya politike y'u Rwanda kubera ko bayirukuyemo ariko nanone kuko rufite ubwoba ikindi kandi barugize ibigori abari hanze nabo bagerageza kwiga barabyumva bakabirebera bazi ukuri barumva ariko za mbaraga zitinyuka nazo ntazo urubyiruko rero umugabo arigira yakubura agapfa nimwe muzandika amateka tuve mu bubwa tuba abagabo tuba abagore bafite ijambo ntabwo umuryango umwe abantu bamwe ngo Ange Kagame cyomo ngo ntibavuga ntibakorwa kibaza ikintu bakuruje kikakuyobera kibaza ikintu umuntu witwa Kagame akuruje kikakuyobera Kagame yafashe ubutegetsi afite imyaka ingahe hana urubyiruko murinda kuba kamamu hakirizwamo kubita ipfukamira ko ntawe barusha ubwenge ntawe barusha ubumenyi no gukora kubera rero naribohoye nimara rwose riwo ngayo nguko iby'iwacu mu Rwanda twakoze turi bigorye nanjye nikundiraga Kagame utangiye kumureka ngeze hano hanze ntangiye gusobanukirwa rimwe na rimwe nkajya nko ku bintu by'abanyarwanda ngatekereza ngeze hanze hari ikintu cy'igihugu kikuva ku mutwe ariko rwose iyo kiri mu Rwanda rwose mushishikariza urubyiruko rutangire gukurikira amakuru yo hanze cyane ko wenda mbere twe mu gihe cyacu internet nta yari ihari YouTube ntayo mu by'ukuri ubu ngubu ntekereza ko urubyiruko rusigaye rurebera ko nibo benshi kuba u Rwanda rushigiye ku rukundo ku bumwe twubaka amateka tuyavuge nta muntu ugomba kutuvugira amateka twe tutayavuze nta muntu ugomba kutuvugira ibyacu twe tutabivuze ibyo byose rero n'urubyiruko ruzabigiramo uruhare ariko dushyize hamwe tuzubaka u Rwanda rwiza bana b'u Rwanda rero nkuko nababwiye umunsi twara kugira ngo mabwire uburyo twabayeho mwe mwese mudaheruka mu Rwanda uburyo twize tubwire ko n'amateka dufite uburyo twogejwe ubwonko twabwirwa ko Kagame ari wenyine ushoboye wahagaritse jenoside abandi ntacyo bakoze nta n'icyo bazi niyo histoire tuba dufite buriya mu mutwe ubundi twabwirwa ko mu Rwanda nta yandi mateka hari usibye kuba hari abayikoze abayirokotse n'abayigize ariko siko kuri bana b'u Rwanda
Kagame yarishe n'umwicanyi ruharwa yishe abanyarwanda bose abahutu abatutsi abagande abasope abasajya mbega ni inkora amaraso y'iteye ubwoba uyu munsi cyo kiganiro murabizi maze iminsi tubivuga nta mwicanyi abanyarwanda bigeze babona nta n'uzigera babona kuko ntawe twifuza uruta Kagame arica mana uramwica arica arafungwa aratumaza uriya mugabo mana aratumaze mu bitekerezo atumaze ngo noneho ikintu kinambabaza nuko ari abantu bakorana na Kagame barambabaza kweri gukorana n'umuntu mukaba mutishimye mukaba musimbagurika imitego mukaba mwirukanka mukaba mufite umutima ubarya ibaza ikintu bakorera kikakwibe ibaza ikintu bahembera rero simbizi njye numva mbagiye n'impote ninda zabaruse ni gukunda guhakwa ni gukunda gukubita imigeri no gusuzugurwa imbere y'urango witwa Kagame ni iki vraiment n'uwawe gira utwa ninda aho bigera kuvuga ati noneho inda yishyize ku ruhande basi nzagende nikorera amakara ariko basi njye n'umukire uturaso mu by'ukuri abantu bakora bafatanya na Kagame kumukorera ni inda yabaruse ni ugukunda guhakwa ni ugukunda kubitwa amakofi ni ugukunda gusuzugurwa ni ugukunda mu by'ukuri ni iki mukunda muri byo mukunda iki kweri ese kwisi cyakora nizere ko ijuru se ryo muzaribona bite mwirwa mwica abantu murebera muri abo kwisi ho rwose nimuhaba mwapfuye muhagaze ijuru nizere ko muzaribona byari twizere ko muzaribona kuri wa munsi wa nyuma bavuga ngo umunota wa nyuma isegonda ya nyuma wakwihana kuko ibyo mwirirwamo n'ibyo mwirirwa mukora urupfu rubatunga bigeze rwose umva ko bavuga ko ikuzimu haba niba ikuzimu hariho rwose direction ikuzimu nta kuntu wakuri gukora FPR ngo utahe ujye mu ijuru utagize umwanya wo kwiha bishoboka rwose direction ikuzimu ana yanjye abanyarwanda rero dukunda nimero yanjye mushobora kumvana mu kanyandikira ikintu cyo guteranya 33 66 21 99 19 38 ikintu cyo guteranya 33 66 21 99 19 38 mu mpamakuru mu bitekerezo murabizi inshuti zanjye yo mu maya makuru byo nyafata kandi nkayagira ibanga ikindi kandi nkayakoresha muzi uburyo ndi umukobwa w'ibanga kandi w'inyangamugayo ndabakunda rero Imana ibandindire mugire independence nziza niba abayikoraho nabonye hari abayifite hano hanze bari kuvuga ku bwigenge abandi bazayigira kurenye cyakora njye ubwigenge bwanjye n'ubwa Kizito Mihigo nanjye nzavuga ko nibohoye Kizito Mihigo n'ubundi umuntu wese mbona iby'abanyarwanda ntibifatika umuntu wese akora uko ashoboye amateka y'u Rwanda ntabwo turayemera ngo buri wese avuga ibyo ashatse n'umunsi ashatse n'amasaha ashatse rero kugeza ubu independence yanjye ni Kizito Mihigo niwe watumye nibohora nkiri ku bwoba numva ko nanjye mfite uburenganzira bwo kuvuga kubaho u Rwanda rero arashize ku ruhande igihe kinini ariko nibaza impamvu ushobora gushyira u Rwanda ku ruhande nanjye nturuka aho ngaho kubera kugira ngo Kagame ngo akunde ngo avuge ngo adutse no nanjye rero naribohoye ubwo Kizito Mihigo yapfaga kuri 17 z'ukwezi kwa kabiri mu 2019 turakomeje rero kandi twizeye ko u Rwanda tuzarwubaka rwiza Imana ikabana natwe ndabakunda rero Imana ibandindire urukundo rwongere aba botwoze ubwonko tubi botore